Tumaze iminsi tudahura ngo tuganire tunaganirane tuganire bagenzi bacu muri no mpano y'urwanamizi yego yego ariko ngira ngo noneho urahari uraje turabonanye nari mbonetse rwose maze rero mbere y'uko tugiye dutangira reka dusuhuze abatwumva bose kandi njya nkunda kuguha iya bukuru ko ari ubanza gusuhuza ariko nabasuhuze mu izina ryanjye ntarinze wenda kujya mu mazina yose kuko tumaze kuba benshi nasuhuza by'umwihariko abantu duhurira mbere na mbere abantu duhurira muri iki kiganiro abantu duhurira hano ku Rwanamiza bakurikizaho abo duhuriye mu ihuriro ry'abaganashya yego rwose cyane cyane nsuhuza umuryango wa Marita yego Marita rwose Marita umugabo we n'abana be impamvu ari bensuhuje by'umwihariko ni uko ikiganiro turi bukora uyu munsi kiraba kijyanye n'abana cyakiriye nawe noneho uhita uheraho rero reka numva ko bose abana basuhuje urangije kuri Marita ubwo nanjye wabasuhuje nawe ntavuze bose barizi kwa mugani wa za ndirimbo za kera zasabwe bavuga ngo n'undi mwana ntavuze wizi ariko noneho ndabona bose bose barizi nanjye barizi noneho rero uhita utanga interuro rero itomoye iturutse ku bana ba Marita baba abana bishya
kubera ko batangira ngo niwe niba ntibeshye niwe washoboye kuzana abana batoya mu ihuriro ry'abaganashi. rwose abana batatu. Kandi ukabona ko ari ikintu ashyize ku mutima Kandi ari nubwo guturuka kuri ari na uturuka ari na uturuka gusa. haturuka Murera hariya akaza hano ku Kamonyi. Kandi mu mahu mu gihe cyose twahuye ntiyigeze asiba kubaza. Reka da, we n'uwo bashakanye. We n'uwo bashakanye. Urumva ni ikintu rero gikomeye cyane buriya kuri we. Nubwo nzagenda wenda asobanukirwa wenda nyuma, natwe tukagenda dusobanukirwa ku bintu byinshi bijyanye n'abana. Niyo mpamvu nifuje kugira ngo ako kantu tukensisteho. Rwose ngaho terura duhe interuro neza. Ubwo ikiganiro twashatse kugikora hashize n'igihe, kubera ko mu biganiro twakoze mbere hari ahantu henshi twagiye tuvuga ko abana bari kuvuka muri iyi minsi bazanywe no guhindura ibintu, Yego. kugira ngo abantu bajye babyumva mu ndasano zabanje. Rero nibyo koko, kuko buriya mu bihe bitandukanye habaho za generation z'abantu, Yego. izo generation zigahurira ku mitekerereze, imitekerereze igenda itandukana bitewe n'aho ibihe bigeze, Yego. bitewe n'amateka, no kuko amateka agenda akurikirana. Muri iki gihe rero izo generation ziri kugenda zisimburana vuba vuba Rwose. kubera ko ibintu bigenda bihinduka vuba vuba. Rero si byaba bijyanye n'ibyo twari dusanzwe tuzi, haba mu rwego rw'u Rwanda, haba n'ibyo genda bw'abavejuru, ubutumwa bwabo muri bari busanzwe ni uko kuvukira ku isi cyangwa reincarnation yamaraga imyaka ijana na mirongo itanu n'umwe Yego. mu bihe byashize Amoyen. amoyene. Ariko ubungubu ntabwo byitegereza, kubera ko hari benshi, hari amabare mbiyashatse kwambara umubiri kuri ino si menshi cyane, agira ngo aze arangize iby'iyi si, bishyiraho ingoma z'isi zimatrice isanzwe. Matrice ariyo ngoma y'isi, uko isi iri gukora iki muri iki gihe. Urumva ko hari abaje bagira ngo baje kubihindura binjirane n'abandi mu isi nshya. Bazane ya divine matrix Iyaba ari cyo ushaka kuvuga. ariyo ya ngoma y'ijuru. Yego, nyine njye nyizana nagira ngo numve ko ari aho waba werekeza wenda. Niho nerekeza. Ngaho rero terura utubwire neza, uduhe neza. Ukuntu bimeze ni uko kubera ko n'ubu bumenyi bwo kugenda bwo kwiga imitekerereze y'abantu ntabwo bwahozeho, bwaje nyuma muri za mu myaka za mu kinyejana cya 10 cya 20 nibwo ubumenyi bwo kwiga imitekerereze y'abantu bwateye imbere. Mbere yaho y'icyo kinyejana muzi neza ko amateka nayo aciyemo ibice. Amateka hari imbanzirizamateka yabayeho mbere y'imyaka 3400, 3600 mbere ya Yezu, nayo ikaba iciyemo ibice byayo byinshi. Ariko noneho wagaruka imbanzirizamateka itangirira muri iyo 3400 mbere ya Yezu, ikamara imyaka ibihumbi bine. Abantu bamaze imyaka 2000 muri antikite, mu cyo bise antikite, bivuze ko abantu bamaze imyaka 2000 batekereza ibintu bimwe. Akenshi abanyaburayi bo babifata nk'aho abantu icyo gihe basengaga ibigirwamana, niko babibona muri rusange. Nyine ariko nibyo byose wenda nayo mateka y'abanyaburayi twita antikite. Ni iki mu myumvire y'abanyaburayi badukoronije? Ni we yaremye ayo mateka, ni we batari bazi gusoma no kwandika, bumva ko abantu isi yose ari uko yari imeze. Ariko twasanze ko mu Bushinwa atari uko bimeze. Yego. Mu Bushinwa bwo bari barateye imbere. No muri Amerika. No muri Afrika. Urumva rero ko wenda nakari gaciyemo wagira ngo Ariko bitubwenye, uhere kuri referensi y'amateka tuzi nk'uko yego. yanditswe n'ubu n'abanyaburayi, kandi koko afite atwerekeza tukagira. Nabyo ntago ari ntago ntago ari ntago nabyo harimo ukuri, ibyo bavuga nabyo harimo ukuri, wenda kutuzuye ariko kurimo.
icyo nashaka kwerekana ni uko kera abantu Mm. bakindaga cyane muri epoke, Ye. urumva bamaze imyaka 400 mu cyo bisantikiti. Yego. Noneho nyuma iyo antikiti yasimbuwe n'icyo bise middle age cyangwa se moyen âge, nayo yamaze imyaka hafi kuko yarangiye muri 470 na Empire Rome yo muri Occident isenyuka. Noneho hatangira moyen âge, nayo irangira irangirana no kuvumbura kwa Amerika, kuvumburwa kwa Amerika ku Igihumbi isi. magana ane mirongo icyenda gutyo. Urumva n'imyaka hafi Igihumbi. igihumbi, hafi igihumbi. Urumva bivuye ku 400 bigeze ku gihumbi. Noneho kuva kuri moyen âge kugera kuri temps moderne haciyeho imyaka 300. Urumva bigenda bigabanuka. Kugira muri epoke de Lumiere. Kugera noneho aho noneho biva muri temps moderne biza muri epoke contemporaine. Epoke abanyaburayi bo bayifata ko yatangiye kuri revolution française. Urumva Igihumbi ko magana arindwi mirongo icyenda hafi aho. 1880. Noneho ubu rero turi muri temps moderne, niko turi muri epoke contemporaine. Noneho muri epoke contemporaine ho ibihe ntago bakine, urebye ni nkaho batakibisubdiviza gutyo, ahubwo harimo kugenda haza za generations z'abantu batekereza kimwe. Duhereye nko kuri igihe cya revolution industrielle itangira, hashize imyaka irenga ijana ho gato. Bon, tuvuge revolution ya mbere ni mu 1870, ihera iya Ego, kabiri ni hanyaho ni cya 800. ndavuga ya kabiri. Abantu batangiye gukora ibyuma byinshi, imashini nyinshi, imbunda nyinshi. Cyanantangaje nuko kugeza ngo mu 1800 wanoze mbyumva kare ngo abantu bari bazi gusoma bari 14% ku isi. Bari bake. Buya abantu ntabwo bamenye kugumya gusoma no kwandika ari ikintu gihambaye. Cyane. Umuntu wanoze mu Cyane. myaka irindwi abizi. Sorry, ukagira ngo niko byahoze. Muri moyen âge ho nta muntu wabaga yemerewe kwiga gusoma no kwandika, byamenywaga n'abapadiri gusa, Abatambyi. abashinzwe, abatambyi bonyine, umuturage ntiyabaga byemerewe. Noneho ariko igitangaje ni uko nko mu gihugu cya Mali, igihugu cya Mali ni igihugu cyateye imbere cyane kuko nicyo cyagize université za mbere ku isi mu mujyi wa Tombouctou. Tombouctou. Ikinyejana cya 10 nyuma ya Yezu, ku buryo umujyi wa Tombouctou wari umujyi ukomeye cyane mu bunini no mu bukire, warutaga Roma. Noneho ukagira ama university. Noneho iki cyari gitangaje ni uko icya kabiri cy'abaturage bari bawutuyemo mu 1100 bari barize university, Kimwe cya kabiri cy'abantu ba Mali. batuye umujyi wose Yego. wa Tombouctou Biratangaje. babaga barize university. Mu gihe i Burayi muri moyen âge bo abaturage basanzwe ntabemererwaga no kwiga gusoma no Nawe bari kwandika. batazi no gusoma. Ngaho nyibwira rero, tubwire. Waravuze uti iyi epoke zamara igihe kirekire, ariko nyuma nyine epoke ya contemporaine igihe tuyi ibihe byacu ntibikimara igihe kirekire. Yego. Niba nakumvise neza, Yego. antikite yamaze nk'imyaka birenga 2400. 2004. Bine. Moyenage imara igihumbi. Yego. Noneho epoke kugeza kuri Temps moderne. ugeze imara ingahe ubwo? Moyenage yamaze 2000. Temps moderne imara 300. Yego. Epoque contemporaine niyo turimo rero. Ubwo imaze Ariko imyaka ingahe ugereranije uvuye kuri contemporaine, epoque contemporaine, imaze irema 200. uvuye kuri revolution industrielle nako ivuye kuri revolution française 1789. Bwira ino kumara imyaka hafi 240. Hafi 200 He. ariko nanone ubwo ifite ukuntu isubdivize abanyamateka barabizi,
kuko nayo uko abantu babaga icyo gihe siko tubaho uyu munsi nubwo turi muri epoke imwe. Birumvikana. Ariko turebye twebwe gusa industrie zitangiye niho urebye twafatira Europe. Wenda ni uko nyine wa mugani ntabahanura mu gihe cyabo, abantu babyemera yuko iyo basubira inyuma kariho bareba ibintu. Niko bigenda. Njyewe ndeba nabona ko epoke bita contemporaine iyo twari turimo Yego. nava yakoranye nkuru za 80, kuko kwaduka kwa computer hakazaza interinete hakaza izi mobile rwose, ntabwo umuntu wa mbere yaho yakumva ibintu turimo, ntabwo ari yo si. Nibyo navuze by'uko abanyamateka bafite ukuntu nabo bahise ibyibiza, kuko nk'ubu ngubu twebwe aha turi wa mugani wa nk'uko ubivuze muri za 80 turi muri age de l'information niko bayita Ubwo ni nka kandi twaba kwatangiye nk'indi epoke wenda. indi epoke, ariko abazaza nyuma nibo bazaba babibona neza. Noneho ubwo duhereye nko muri nko mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20, abantu bari bafite ukuntu batekerezaga, ni abantu babagaho ari bari mu idini cyane kandi babaho mu bwoba bw'intambara, Mu bwoba. kuva mu 1900 haba intambara ya mbere y'isi, haba ya kabiri, abantu bari mu bwoba bw'intambara buhoraho. Ariko ikibazo rero ntabwo uca mu ijambo. Umuntu yabwiraga ko kuva intambara ya mbere yaba n'iya kabiri, ko nyuma yaho abantu bagize ubwenge wumva batagira nta wasubira muri ariya makosa twumvaga abantu baraharenze. Ariko ikigaragara ni uko ari kuhasubira muri buteye ubwoba. Ibi nabyo ni iki hagati aho? Urumva ko abantu ubundi bazi ubwo intambara ariko bari kuyijyamo Ibi biratangaje ahubwo. kubera ko basa nk'aho bayisunikwamo, kubera ko iyi periode turimo ni periode ya rupture ituvana muri mu kintu kimwe itwinjiza mu kindi. Nubwo ngo Hagomba kuba intambara rero. twavuga ko iyi ntambara ni ya transition. Itandukanye na ziriya za mbere. Iyi ni y'abarwanya, iri hagati y'abarwanya ko haba shift. Ko abantu bahindura imitekerereze n'imikorere. Nuvuga ko iyo ntambara nuvuga ngo iri hagati y'ikiza n'ikibi, niko tubivuga. Iyo yabashaka shift n'abatayishaka Yego. niko twavuga. Uvuze ikibi n'icyiza ho ntabwo byakumvikana neza. Ntabwo byakumvikana. Nawangiye muri separasiyo ya bya ridasobanuzi, ahubwo ni intambara ya nyuma y'inkundura y'abashaka gukomeza kugira abo baboha Yego. n'abashaka kwibohora. Niko bigaragara. Buri wese yakwifatira conclusion ye. Yego. Ntabwo tubitindaho ibyo ngibyo. Noneho ubwo urumva ko abantu batekerezaga mu buryo bujya gusa kuva mu 1900 kugera mu 1945 intambara kabiri y'isi yose irangiye. Irangiye rero abantu bariruhutsa. Impamvu ari ibyo turi kugenderaho ni uko n'ubundi biriya bihugu byateye imbere n'abantu bajijutse mu isi nibo bayobora isi, nibo bayiha icyerekezo. Nibo rero tugomba kuge nibo tugomba kwerekana imitekerereze babaga bafite muri epoke iyo ari yo yose, kuko umuntu wibera mu ishyamba wenda atazi ibibera mu yindi si, ntago agira uruhare runini. Afite uruhare rwe mu kuzamura ibara ry'isi, ariko ntago aha icyerekezo isi ngo ayigushe cyangwa ayizamure, kuko ntago bari muri izo ntambara. Yego. Abo tureba niba ari abazi ibyo barimo. Ubwo rero guhera rero nyuma y'intambara ya kabiri y'isi nibwo batangiye guklasifiya abantu mu majenerasiyo, cyane cyane bihereye muri Amerika, muri Leta Zunze Amerika. Kubera ko Leta Zunze Amerika zungukiye muri ziriya ntambara zombi mu gihe Uburayi bwari bwarasenyutse, ubwo rero Leta Zunze Amerika zahise zitera imbere.
haboneka akazi kenshi abantu bagarura icyizere mu buzima bara bituma banabyara cyane ariho haje kuza fenomene bise baby boomer baby boomer baby boom abantu biswe ba baby boomers n'abantu bavutse hagati y'igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatandatu n'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kane iyo generation bayise baby boomers generation nivuga ngo abantu nyuma y'intambara babati n'ubundi twari dupfuye barabyaye cyane barabyaye cyane nko gushaka boom y'abana mbese nko kuvuga ngo twibohore barabyaye kuko barirekuye bari comfortable banakora baranakora cyane bubaka ibintu byinshi banabika n'ubushobozi bwinshi ariko noneho baba baby boomers bo bamaze gukura cya cyizere kiragabanuka yego ubu ni abasaza bariho ubu ngubu ni abasaza ine na kane ine na gatandatu ni abangana na Museveni perezida Museveni hafi aho cyangwa abangana na Kalisa Rugano kavuga umuntu bazi mu Rwanda ubwo rero ubwo kuvuka kwabo kwarangiye muri mirongo itandatu na kane ubwo muri mirongo itandatu na gatanu hakurikiraho indi generasiyo rero yabo bise iyo bise X generation X cyangwa se generation X yego nayo abo bantu baravutse bageza muri mirongo irindwi n'icyenda nabo basimburwa n'indi generasiyo bise Y generation icyabaranze rumva kuki babara imyaka nka cumi n'itanu urumva ko abambere tuba tubonye ko bumu ko ari nko kwirekura nyuma y'intambara abo ngabo nyuma gatoya hagati y'itandatu na kane kugeza irindwi n'icyenda cumi n'itanu bo baranzwe n'iki bo kuki batandukanye nabo hari n'iki cyihariye kiri aho hagati bafite nabo ibibatandukanye n'abababanjirije kuko nibwo hatangiye nko mu bihugu byateye imbere nibwo hatangiye zira muvuma bita new age no gushaka spirituality itandukanye n'amadini ababyeyi babo babayemo batangira nabo ibitekerezo by'ubwigenge bw'umuntu ku giti cye wenda haragaciyemo nakumva agiye wenda nk'aho ufite wanyuze mu bundi bumenyi busanzwe bw'ino ibyo bita abolisiyo ya Bretton Woods aho buriya mbere habaga ibyo bitaga kuva intambara ya kabiri irangiye idolari ryari iripimiye ku izahabu yego noneho bigeze muri za mirongo itandatu na kangahe uvuze bahita babikuraho ngo pa ngo idolari yige ngo rishaka rige ko rishaka noneho ifaranga rihinduka ikintu bita floating ko rishatse ubukungu bw'isi butangira kujagarara hasigara hakora ibirura gusa umunyambaraga agomba gukuraho umunyantege nkeya ifaranga ariko rishobora ushatse mbega ibintu birazagara buriya turi muri ekonomi ibintu byazagaye numva nawe cyaba ikintu kibyerekana cyaba n'ikimenyetso wenda sinzi niba kiri muri byinshi ariko wenda hari wari ugiye kuvuga igihari cyihariye kuri abo mu myaka cumi n'itanu njye nako niyongereyemo yego habaye ibintu byinshi muri bya bihe niho habaye ya ntambara ndende ya Vietnam nayo yagize uruhare cyane mu kugira ngo abantu babe konsiya yuko ibi bihugu bikomeye intambara yari birwana burya ziba zihishe ibindi bintu hirya bitagaragara rero ko wenda ikintu gikomeye cyane kirimo intambara ya Vietnam yasigaye mu bwenge bw'abantu yahinduye imitekerereze y'abajene cyane cyane abajene bo mu isi barayivugaga uretse abo muri amerika ntabwo aribo bonyine yarebaga abantu ubu turayumva turanayiga natwe turayivuga byanataye byatanze n'iki gitekerezo bati burya abaturage bashobora gutsinda n'igihugu kiva ngo kirakomeye bave bashyize hamwe ko byanditswe mu mateka buriya cyahinduye ni ibintu byigwa mu yaba mu mashuri y'intambara mu biki byose ku buryo ibyo twibwira ko ari imbaraga ariye hari izindi mbaraga zishwe abantu batazi zishobora kurimbura izo bita ko ari imbaraga ibyo icyo kintu nacyo cyumvikanye neza muri iriya epoke ubwo twari turi kuri generation X yego yarangiye muri mirongo irindwi n'icyenda nayo yaje gusimburwa na generation
Y. Y irangiriye ari cyangwa se Y generation. yego irangiriye ari Yatangiye muri 1980 irangira muri 1994 kuri icyenda na jenoside yo gatatu. mu Rwanda Eh, ngira ngo nayo irimo cyangwa bafata icyenda na kane babibaza icyenda bayihereyeho bafata icyenda na kane icyenda na gatanu gutyo. Ariko nabyo nyine nawe urabyumva. abo ni ikintu buriya gikomeye cyane jenoside yo mu Rwanda ni ikintu nacyo cya ku muntu wese uri ku isi bwa gifite aho cyerekeje ibitekerezo byagize influence ku batuye isi bose. kuko nka Amerika yari yavuze ko ku isi nta jenoside izaba. Ibyo mu Rwanda bagenda bavuga ati agiye kuzaho jenoside baranika agiye kuzaho jenoside noneho ntibagira icyo bakora baza kwibona yabaye barumirwa korwa n'isoni bangaga kuyitayo kugira ngo batente intervene ako ku itegeko ryabategekaga ko igihe ibaye bagomba kuintervene. Kandi ukibaza impamvu batente intervene ni ikibazo nyine byatumye bigaragara ko na Amerika ibyivuga nayo ni defi universel. Yego, nabyo urumva nubwo wenda ntazi ibyo waruhereyeho bavuga ariko nari ngo twongereho n'icyo kintu cyanuze kiba jenoside yo mu Rwanda. Ubwo rero abo bavutse hagati ya 1980 na 1994 cyangwa se 1995 niho biswe Y generation. Ikibaranga ni iki ubwo? Barangwa nuko kare washatse kuvuga ko ngo epoke ya kera wowe wumva yararangiye nko muri 1980. Niko numvaga. Urumva ko batangirana na epoke wowe wumva ko ariyo iri moderne. Ndashatse kwita aba dot com. Ni ukwiye ko dot com. Bo ntabwo ari aba dot com. Ehe. Sinzi niba ariko bashobora kuba ari bo, sinzi niba nabo bari mu ma dot com kuko nibo bita millennials, babita millennials. Millennials? Bivuga iki ubwo? Sinzi impamvu babise millennials ariko muri langage isanzwe yo hanze babita millennials. Bavuga bavuze 1980 na 1994 urumva ni abantu ka meme informatique yaje bajijutse. Yego. Baje bajijutse babari nabo babijya mu bwa mbere. Nabo binjiye muri age de l'information ari bato. Yego. Mbega kugeza ubu n'ubundi abantu bazi ibya informatique ubu cyane babikubikoramo usanga ko ari aba generation abakuze. Abakuze. Na abakuze ntibarengeje 40 n'abicyo gihe n'ubundi nibyo nibo babo mbega nibo bagize kuri apoje yabyo ubu ngubu nibo bita millennials. Ehe, bakaba nabo barasimbuwe na Z generation. Yego, Z generation ariyo generation Z ya nyuma mu nyuguti. Urumva ko izi generation ukuntu bazikurikiranyije bafashe inyuguti za nyuma muri alfabe y'abarati yabaye burayi le latin. Bakora ku buryo generation ya nyuma ariyo Z iba yavutse hagati ya 1995 cyangwa 1996 kugera 2009. Ibyo bintu bifite ikintu gikomeye bishatse kuvuga kuko bisa nk'aho bishatse kuvuga ko iyo ariyo generation ya nyuma y'abantu ya epoke ivuyeho. Generation ya nyuma mbere yuko dutangira kwinjira muri ngabwe. Ese nkubaze uko kwita ayo mazina no kubusubiza ibyo bintu ko wagira ngo ni nk'abavejuru babikoze ubwo ari nk'ubuhanuzi bibaye ari uburyo busanzwe abisi bajya bagabanyamo amateka ntiwakumva impamvu bashobora ngo bamenye iby'imperuka mbese ahubwo njye mbona bano bantu bagiye babyita no mazina baba bafite amakuru nyine bafite amakuru atari ayo ku isi. Nicyo nyinshi niyo mbese ni ibyo ngibyo nubwo batabivuga nk'uko natwe tubivuga nk'ubu tuzi ko muri 2030 nyine muri timeline tuyizi n'abandi babikoze n'abazi n'abayizi buriya nubwo bari abasiyantifike bakora ibintu byemewe biri official ariko baba bafite n'ariya amakuru kandi nayo bakayagenderaho. Nicyo. Ubwo rero bo urabona ko bo basa nk'abemeza ko abana bavutse hagati ya 1995 kugera 2009
bazaba aribo barangiza generation nako epoch cyangwa era yego era ya kera ariko urumva ko ni nabyo nyine kuko l'ère du versant twitangabwe tubona koko n'ubundi kuko ariyo itangira muri uyu mwa muri 2028 2030 yego bivuze ko ere ya nyuma yabanje ya poisson ariyo rwoga ariho irangira urumva kurangira kwa rwoga ni zede muri ni zede n'uri huko ariko hagati hakaba arimo akantu kamwe nka transition ye imyaka transition kuko guhera 2010 rero kugera muri 2025 abana barimo baravuka ubu n'abazajya kugera muri 2025 bazaba ari generation bita alpha ni alpha vanguara bivuze ko ubundi ntuzayatangiza niyatangiye urumva ko bahise bafashe inyuguti za nyuma zo muri alphabet y'ikilatini barazirangiza bahita batangira barongera batangiye tu a y'ikigereki a itangira ubwo rero kongera gutangira muri 2010 na kangahe 2010 kugera 2025 ubwo ni imyaka 15 babandi baba babanjirije n'ab'icyenda na kangahe n'icyenda n'icyenda 1995 2009 yabo ngaho nibo bari zede ubundi nono alfa itangira 2015 2010 na 10 yego nibyo ikarangira 2025 yee noneho aba bana ba alfa yee nibo uyu munsi bafite imyaka ingana bafite 12 yego nuko baba bagiye bari muri batangiye seconde yee bamwe muri bo batangiye secondaire eh sibyo eh batandukanye rero n'abahoze imbere n'abahoze imbere eh aba bana kenshi usanga ababyeyi babo muri rusange ni aba millennials ababyeyi bana ba millennials baba bavutse muri za 80 eh niyo babyeyi baba ngaho bari kuvuka noneho bigatuma rero kubera ko aba bana batandukanye cyane urebye gipondo ya tekinoloji muri rusange batandukanye na Z batandukanye na millennials nubwo millennials aribo batangiranye na tekinoloji buriya ntago bayizera cyane nkuko aba ba alfa bayizera byose turabyibonera hose wese azabigenzura azabibona abantu bakuba dukurikiye bose bazabyibonera iwabo barabibona mu buzima bwabo busanzwe kuko nk'umwana wavutse nyuma ya 2010 usanga ubwo ndavuga abana bo mu mijyi nyine usanga ari abana batangiye gukoresha telefone na za iPad bataramenye no kuvuga rwose ku buryo bo ibyo izo gadgets za technology ziri obvious kuri bo ni ibintu bisanzwe ntabwo bazibazaho ntabwo byibazaho niyo mpamvu abantu bari bacu bajya batubaza ngo ariko ngo se ngo nta televiziyo mwagiraga iwanyu voilà ntabwo wumva umuntu adafite telefone interineti ko by'ubuzima bwigeze bubaho yibaza ukuntu kera babagaho nta ni nk'uko uko batwumva ari nk'uko natwe twumva ngo igihe abantu bataravumbura umuriro bagira ndaheruka mu mashyamba mu mwaka bati babagaho bati mu gihe twebwe twibazaga ukuntu telekomandi ikora ubu ntabwo babyibaza ntabwo babyibaza ibyo kuri bo ni ibintu biri natural ni bavukiyemo ahubwo icyabatangaza ni kitari ibyo ni kitari ibyo urumva ko dutandukanye rero mu mitekerereze rwose ni ukuvuga ngo umwana w'umu alfa iyo amaze gukura nk'aba ngabo bamaze kugera imyaka 12 afite telefoni ye afite interineti n'iki iyo ikibazo cyose agize ahita ajya kukibaza Google niko bameze n'ubungubu niko bameze abana barangi baraho abana banjye bombi niyo ngiyo ahita akibaza Google kuko arayizera mu gihe ba millennials rero nubwo bamenye tekinoloji nabo kuruta abasaza ntabwo bo bizera Google nkabo ahubwo abo bari nibaza ati kuki akibona abacamanza baca imanza kandi amategeko no kompyuta bihari bo kuri bo wabareka bazajya bashyira hariya ati kompyuta iruce
cyangwa zakibaza impamvu hakiriho amashuri kandi hari YouTube ushobora kubera hano hose icyarimwe ukareba ibyo ushaka byose ukanaganira n'abantu bose bo ibyo bintu bibarimo barabyizera cyane kurusha abakuru birumvikana urabona umukuru abakuru usanga niyagize umwana wa alpha we yagize akabazo nubwo kaba ari kabazo gasanzwe ko nubwo wenda tuvuge amenye ikirahuri yabuze uko abisobanurira ababyeyi be ahita ajya kwibaza Google ako umuntu yitwara imbere y'umubyeyi yamusobanurira uko yamenye ikirahuri nabyo abibaza Google rwose kandi akabibona mu gihe undi mukuru we ibibazo yirwa yibaza nta na kimwe ajya kubaza Google kandi biba biriho bihari ujye ubibona kenshi ko abantu bakunda kubaza ibibazo biri kuri Google batagombye kubibaza kuba ko ntago bayizera muri bo nta cyizere gihagije n'imisoro umuntu ashobora gusura kuri telefone ariko usanga batoye imirongo bagiye kuri uyu niba ashobora kubyizere ukeka tujyanye amafaranga ukagenda yokoze covid hari ibintu yahinduye mu mitekerereze covid muri yateye abantu ngo bakoresheze ibira bya tekinoloji bega yatsunikiye abantu kuba muri alpha generation yego naho ubundi kera byari bigoye kugira ngo wishyure abantu kuri telefoni mu Rwanda noneho ubwo nirimo ndavuga abo bana ba alpha nyine ibintu bya tekinoloji cyane ku buryo n'uyu munsi uzasanga bafite amaplatifomu aya maplatifomu yo kuri social media bayeho nubwo ari abana usanga bakora amavideo ya YouTube kandi kontenti zabo zirarebwa cyane kuruta n'iz'abantu bakuru na za TikTok baroga mu mazi yabo bari mu mazi turashyiremo ikirenge ntitwinjiremo neza ariko bari barayoka bo biraburo asiga tukareba ukuntu bari koga biraborohera cyane noneho ahubwo bo rero abasayikolojisi baze gusanga uko ubu iyo baraba niyo yafunguye nka konti kuri social media nko kuri Facebook iyo afunguye konti nko kuri Facebook cyangwa kuri Instagram cyangwa kuri TikTok iyo afunguye konti kuri we biba ari nk'aho ari igice cy'umubiri we ku buryo bisaba yumva ari nka prolongement yawe ubwe sibyo mu gihe umumilenio cyangwa abantu bakuru bashobora no gufungura konti ya Facebook agahita yibagirwa na password nicyo kibazo kinini ariko niho navuze ngo abo bana bariho baroga mu mazi yabo abandi barakoza mu kirenge bagakuba bakababuka ugira ngo ujye ubibona abantu benshi usanga afite konti ya Gmail ariko ngo yibagiwe sigaho dukurikira ngo yibagiwe password niko bimeze bari abantu nabo password zabo abazizi n'izanyu zose abazizi kandi ntabwo mumenye uko bazimenye ntabwo bimenye noneho ibyo rero bigatuma abo bana bagira imitekerereze itandukanye cyane n'iy'ababanjirije noneho rero tugiye mu butumwa bw'abavejuru nk'uko bagiye babavuga baravuze kenshi bavuga ko bane abantu ubundi bakiri mu ibanze babanje gutegura ubwo buzima bagiye kuzamo ni ukuvuga ngo baje babwiteguye kandi umuntu utazaba afite ibare riri hejuru nk'iryabo ntazashobora kubana nabo urumva ko icyabaza imisiyo ni ukurangiza ni ukutwinjiza muri ngambwe ni ugukuraho old matrix yego ariyo ngoma y'isi tumazemo imyaka yego kugira ngo bazane divine matrix ingoma y'ijuru donc bavukiye kuzana ingoma y'ijuru none havanywaho ingoma y'isi haveho ingoma y'ibyaha ingoma y'ibyaha haze ingoma y'ikiri ingoma y'ibyaha ibyaha
ariyo matrice twagenderagaho. Ariyo byaha n'ubundi hari nabyo byaha noneho hazi ingoma ikiri yego kandi bazamure ibyo kubabwa haveho ibyo kwiba haveho kwiba hari byo kwiba nyine niyo matrix ingoma y'isi wakiye ibyaha kwiba ruba ngo kwirwana kwirwariza urwikundo yego yitsime haveho kwiba habyeho kubambwa hajyaho kubambwa kuko twabonye ko n'ibyiswe ari amategeko y'icumi amategeko y'imana dijon yaba amategeko y'ibare yaba aya nico ibyaremwe yaba n'aya za leta bita of gods yose buriya kuyica bijyanye no kwiba uwanze kugororoka ngo agororokere ikiri agororokere ukuri ubwo aba yanze kubabwa n'imana ubwo akaba agiye kwiba kwiba ubwo egoyisme ari yo ituma umuntu yaviyoretinga akomeretse amategeko yose akitwa amategeko nuvuga ngo habaho ateza akajagari ku isi ngo ni urwikundo nyine noneho ikibazanye ni ukubaka matrice nshya divine y'uku niko twavuga no gusenya ijyanye na separation irangirana n'ingabwe ya rwoga kugira ngo twinjire muri Aquarius ariyo ngabwe ubwo ni uko bimeze niko bimeze none se nuko ngo baje gukuraho ibisigisigi by'ingoma y'inda ingoma y'inda none bakayisimbuza ingoma y'umutima ni byiza none se ubu niba ngo bya bicano byo hasi nibyisi yagenderagaho nibyo byisi nibyo byaha aribyo byaha nyine aribyo byaha noneho bya bicano byo hejuru y'umutima kuzamura bari abana niyo baje kwimika iyo ngoma niyo baje kwimika ngo baze rero ubona ko ndizera ko miliyari turimbi ku isi ni miliyari zingahe umunani zaruzuye ariko se nk'enye cyangwa eshatu ntizivutse muri kinyejana nkurikije amadoni aba psychologist bavuze ubwo umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu zarangira bamaze kuba miliyari ebyiri abo bana urumva ko rero baje batabaye baza ari benshi ni ku rugamba mbese nko kohereza abantu ku rugamba woje ku rugamba ari benshi urumva bavuye mu ibanze baje ku rugamba ariko ku isi kugira ngo bakureho iya matrix ishaje bashyireho divine matrix y'imana y'ukuri uretse ko kuza kwabo byo ni ibintu biri natural niko byagombaga kugenda ariko ntibyagombaga kugenda kugeza aho isi igeze icyo gihe nyine cyari kigeze nk'uko n'abandi bagiye baza ari amajenerasiyo yabanje nayo yabaga afite ikiyazanye icyo navugaga ni uko ari benshi cyane baje ari benshi cyane mu buryo butandukanye no kuvuga n'imivuki na zerekana izo zazaga mbere muri iya nyuma baje ari benshi cyane baje ari benshi muri rusange umuntu uzaba ufite ibara riri hasi we ntago azafata n'umugambi wo kwirwaza ntago azagaruka inaha n'uwazaba aharanira ngo aziyahura azajya abaho nabi azaharanira abeho nabi noneho icyo tuvuga ariko noneho nabo ntago babayeho neza ubu kuko ntibirarangira bari ku rugamba baracyarwana ni n'izo ntambara twaravugaga n'izi zinariho kugira ngo bakureho matrix yari iriho kandi niyo tukirimo bimika indi bari ku ntambara nyine babayeho neza cyakoze n'abandi ntibabayeho neza bombi bariho bararwana ariko hari ababayeho neza ni ukuvuga ngo ba bantu batagira ibare n'abakoresha ibicaniro byo hasi gusa bari abantu nabo bameze nk'ifiri mu mazi muri ibi bihe bishize
babagaho rwose ibintu bigenda neza uko bashaka uko babishaka babona ari byo rwose nta kibura icyo rero nicyo kiri gushira mba rero nabo birabashira kuko abo ngabo bariho barabaderanja abo bagiye kubakuraho bari kubaca intege bari kubaca intege none n'abandi nabo bashaka kurwana ntibarabasha gutsinda abo ngabo ntibaracyari ku rugamba mbese birimo hagati ariko birakemuka neza mu myaka igiye kuza ejo bundi bitarenze 30 ni ukuvuga ngo aricyo twakumva aha ngaha abo bana bavukiye kugira ngo bakureho matrix isanzwe bashyireho indi ariko hakaba n'abandi bana byiswe indigo Yeah, cuz I'm the channel, my daughter.